mu masaha ya saa tatu z'igitondo cyo kuri uyu wa mbere n'ikirombe gisanzwe gicukurwa mu itaka ryo kubaka giherereye mu mudugudu wa Kabwende akagari ka Nyagisozi umurenge wa Busogo wa karere ka Musanze cyagwiriye abantu babiri b'igitsina gore bari muri bamwe mu bacukuraga banatwara itaka muri iki kirombe. Cyakora bari hafi aho bahise batabara byihuse maze kubwo amahirwe babakuramo bagihumeka, ariko bigaragara ko bazahaye cyane dore ko ngo hari n'uwo bishoboka ko yaba yavunitse uruti rw'umugongo. Aba bombi bakaba bahise bajyanwa kwa muganga mu buryo bwihuse. Bamwe mu twaganiriye bari kumwe nabo ubwo icyo kirombe cyabwiraga abagenzi babo badutangarije uko byagenze. Twari turi kwikorera itaka, nuko maze rero tukajya turayora itaka muri ya bakatubuza. Batubujije uriya mukobwa agwa muri iki kirombe kimurwa. Undi araza mu gihe ari kumukuraho ahita n'ikindi gihita kimukubita bose kirababundarara. Jyewe nsanze ari umuntu kimaje kugwaho, nuko nsanga bari kumukuraho ibitaka kandi nanjye nari nsanzwe ndi kuyoramo. Dogutera impungenge, reba nka hariya muri hasi ho hagize uja kuyoramo, wenda satani kabigize ngo uci kaba kiramanutse. Urukumva koko nta muntu bakuramo ari no gushingurira umwe. Iyi muri gushingura umwopiri kubona ko muri aho ari nko kuja nko hasi cyageze kure. Nibwo bwa mbere nabibona kigweho umuntu bye nahageze njanye itaka mu kugaruka nsanga bari kumukuramo ntago caguye mpare. Nubwo bavuga ko bateye ubwoba n'ibyabaye kuri bagenzi babo bagwiriwe n'ikirombe, aba baturage biganjemo ab'igitsina gore bamwe bumvikana bavuga ko iki kirombe cyafungwa, abandi bakumvikana bavuga ko bakiteguye kureka gucukura no gutwara itaka muri iki kirombe kuko ngo basanzwe bakura amaramuko ku buryo ngo kiramutse gifunzwe baba babihombiyemo cyane. Bagifata kubera yuko umuntu ngumu nta n'itaka risigayemo bakagifunga. Ubwo batugomba kuwugira ariko nimwe duhahiraga kujya turye tujyaga rimwe tuvuye. Nje kidutunze none rero uko biragenda. Ubwo rero badufungiye kandi wenda dutunzwe n'iki kinombe. Ariko duhahiraga ubwo urukumva koko twaba tugize. Kamanzi Axel ni umuyobozi wungirije wa karere ka Musanze ushinzwe imibereho myiza y'abaturage. Aravuga ko gucukura itaka muri iki kirombe bitemewe kubera ko cyahagaritswe, ngo akaba ariyo mpamvu abacukura babikora rwihishwa bigatuma bahura n'impanuka. Akabasaba abaturage kwirinda gukora ibintu bishyira ubuzima bwabo mu kaga ngo barashaka imibereho. Hagati aho ngo ahantu hakaba hagiye gushyirwa uburinzi buhoraho kugira ngo abaturage batazongera kuhacukura kandi bitemewe. Cyari cyarahagaritswe ariko icyagaragaye ni uko hari abantu bitwikira ijoro bakagenda bagacukura mitaka noneho bakaza kuritunda ku manywa. Ibintu nk'ibi iyo bibaye ni umwanya mwiza wo kongera gukebura abaturage, tukongera kwibuka ko nubwo umuntu aba avuga ngo ari gushakisha ubuzima, ariko gushakisha ubuzima uri gushyira ubuzima bwawe mu kaga ntago bikwiye mu by'ukuri. Hari uburyo bundi umuntu ashobora gukora agakora akabona imibereho adashyize ubuzima bwe mu kaga. Ni igihe kizaba cyo kongera kwibukiranya ko ubucukuzi butemewe n'amategeko, usibye ko kubukora uburimo gukora icyaha ushobora guhanwa n'amategeko, ariko kandi urimo no gushyira ubuzima bwawe mu kaga. Icyo tugiye gukora rero ni ugukaza ubukangurambaga ko tubimazemo igihe, kuko biriya usibye ibyo nari mvuze ni no kwangiza ibidukikije. Ikindi ni ukureba uburyo aho hantu hashyirwa uburinzi kugira ngo hatagira abandi bantu bagwa muri icyo kirombe, noneho tukagisha inama abahanga ikintu twahakorera kugira ngo batazagira n'abana wenda baza kuhakinira bikaba byateza impanuka. Iki kirombe gisanzwe gicukurwamo itaka ryifashishwa mu bikorwa binyuranye by'ubwubatsi birimo kubumba amatafari no guhoma amazu, dore ko ngamazu yose muri aka gace yubatswe n'itaka ryavuye muri iki kirombe no mu bindi biri hafi aho, aho usanga bimwe muri ibyo birombe nta taka rikirimo bisigaye ari nko kumanga ku buryo gukomeza kubicukuramo itaka bishobora guteza impanuka za hato na hato. Gasto Nirembere, BTN TV. Nuko nyine mwankorera ubuvugizi mukamubaza impamvu anshunaguza cyo singanya nawe imyaka ambabera ashyiramo ikinyabupfura n'uburere bwiza n'umuco nyarwanda. Nubwo umuntu yashyizemo umuco agashyiramo ikinyabupfura agashyiramo uburere bwiza numva atangira cyo namuruta mu myaka rwose. Agucunaguza gute nyine? Uko kumbwira ngo ngiye ngo ningene ngo ngiye ngo ninge kwa muganga ndebe ko ruriyo kandi bazi ko baruzanye niwe wagombaga kujyayo yohereza yundi utari we. Ubwo se bishatse kuvuga iki? Uyu ni Ndagisa Nyimana Grace utuye mu karere ka Gasabo umurenge wa Gisozi. Ukomeje gutabaza nyuma y'amezi agera muri atanu umwana wagonzwe n'imodoka y'ivoiture ifite ibirango bya RAD 134 B. Akavuga ko atigeze yakirwa neza n'umwe mu bakozi b'urwego rushinzwe umutekano wo mu muhanda Traffic Police. Yewe ikibazo mfite umwana wanjye wakoze impanuka tariki 14 z'ukwa gatanu hariya hafi y'umurenge wa Gatsata. Mu korosi rihari. Agongwa n'imodoka y'ivoiture. Yatwarwaga n'umudamu hanyuma
ubwo ambulance yaraje iradufata itujyana kwa muganga ikibagabaga hanyuma umwana amaze kuva mu bitaro nibwo nagiye gutanga ikibazo kuri traffic kuri traffic bampa urupapuro ndusubiza kwa ndujyana kwa muganga ndugejeho barambwira bati nuko rwishyurira ndagenda ndarwishyurira 2763 bampa fakture barambwira ati fakture genda uyihe umupolisi opinye mu muhanda azaze arufate ati wowe ntabwo twaruguha ndagenda ndujyanayo ndayimwereka ndanabimubwira ko ari ugomba kuzajya kuruza nayo kwa muganga hanyuma icyo gihe hari mu kwezi kwa gatanu ubwo ampa nimero ze nkajya mubaza ni serwo papuro agiye kuruzana rimwe akambwira ati sindajyayo ubundi ati nzajyayo ejo ubundi ati dore mfite akazi kenshi uyu munsi nagiyeyo ubwo ukwezi kwa gatanu kurarangira kwa gatandatu kurarangira kwa karindwi kurarangira kwa munani kurarangira hanyuma uko kwa cyenda nibwo nagiye musanga hariya aho bakorera traffic hariya mu kazi kuri traffic aho bakorera hanyuma ndamubaza ndese ibyo rwa rupapuro bimeze bite arambwira ati rero ariko mbere yaho nari namaze kumuhamagara arambwira ngo kwa muganga ngo yagiye ngo baramubwira ngo ngo bararubuze hanyuma njyewe mpamagaye abaganga ubona umusosiyali twazihaga ambwira ko arambwira ati reka njye mpamagara umuntu wakoreye muri ako gace mubwire ajyeyo aruzane kandi yarangije kumbwira ko kwa muganga bamubwiye ko ngo rwabuze ibyo ndabishyekera ndabyihora ntabwo nahise njya kwa muganga ahubwo njye nahamagayeyo nahamagayeyo rero bo bambwira ko ngo baje kurufata ngo abapolisi baje kurufata noneho we mugeze ejo bundi muri ku wa mbere ndamubaza ndetse rwa rupapuro ibyarwo bimeze bite arambwira ati nari najyanye undi mudamu amperekeje nuko aratubwira ati rero ati ngiye guhamagara umuntu ukoreye muri ako gace ati mubwire aruzane rero namuhamagara rwose afata telefone aravuga ati urupapuro rw'uwo mudamu runzanire atadorahora hati yaranzengereje ibintu byinshi akomeza agaragaza isiragizwa akomeje gukorerwa ubwo noneho rero ahamagara uwo baramubaza ngo aramubwira ngo uwo mudamu ngo yaje gushaka urupapuro ngo none ngo aruzane kandi we yarangije kumbwira mu minsi yashize ko kwa muganga bamubwiye ko rwabuze ariko kubera ko najyanye n'uwo mudamu wundi ararenga arahamagara kuri telefone ati urupapuro unyureyo uruzane ati dore yaranzengereje hora mpamagara ubundi dore yahora aha nuko noneho uwo mudamu umubajije ati ese tuzagaruke ryari aceceka akanya gato arangije abwira uwo mudamu ati ntusiterese uwo mudamu nawe aceceka akanya gato ageze aho aramubwira ati tuzaze se ku wa mbere aramubwira ngo ye ngo muzaze nuko turataha noneho maze kugera mu rugo arampamagara arambwira ati mva rero ati nanone bagezeyo kwa muganga urupapuro barubuze bati none wowe jyayo aka kanya ugende bakurebere ko ruhari koko ujyane n'umuntu uzi gusoma akurebere ko urwo rupapuro koko ari urw'uwo mwana ruriyo uwo munsi sinashoboye kujyayo kubera nari naniwe nagiyeyo nk'ejo bukeye bwaho ndagenda njya muri sekeretariya ariko nari nabanje guhamagana umusosiyali ukorayo ndamaze nti urwo rupapuro koko rurahari arambwira ati rero koko niba polisi baraje bakarubura ati ubwo twazimure muri sekeretariya ariho murebera ndagenda mpageze mbaza muri sekeretariya umudamu ukoramo arambwira ati urwo rupapuro rwaragiye barujyanye mu kwezi kwa gatanu ambwira n'uwarusinyiye ko arujyanye warusinyiye amazina ye bakubwiye ko yitwa nde yambwiye ko yitwa Bernadette ariko ubundi uwo bari bambwiye ko agomba kugerayo wapimye mu muhanda yitwa Jeannette ubwo rero ngo bamubaje ngo kukinyira ubwite atari wuje ngo aramubwira ngo ntakikorera hariya kandi aracyakorera n'icyo gihe kwa mbere twarahamusanze pe nuko ubwo bamaze kumbwira bacyo kubera yari yambwiye ngo ningerayo ngo mubwire ngo muhamagare ngo mubwire avugane nabo nta mpamvu nabwiye nti ngaho avugana n'abaganga abaganga n'ubwira bati rero urwo rupapuro rwa niyo mwungere Emmanuel rwarajyanwe n'uwitwa Bernadette mu kwezi kwa gatanu uruhande rwa traffic police butangaza ko iki kibazo bumaze kukimenya ndetse bugiye kuba bwanagikurikirana kikabasha kuba cyakemuka wakibaza icyishe inyuma y'imbi bikakwebera mu gihe uyu mupolisi akaba yarafashije umuturage none uyu muturage akaba ari kumushinja kumwibira dosiye ye iyo dosiye bayiha nimero hanyuma dosiye ibona ko ijya mu rukiko mu rukiko uraba urujyana yo kubera iki kubera icyo uraba ujya mu rukiko mu rukiko ndajyamo kuko umwana wanjye ngenda abona yaramugaye kuko iyo arize ubu arakanuka yego irebere inyuma kuzikoma wavuga uti yarakize ariko mararoma
kiyo asere n'abandi bana cyangwa se iki ahita kanuka yewe nkabona rero agifite ikibazo ubwo ufasha nkumva ari ngombwa ko umwana wanjye azava kuko n'abandi bose bakaba barakoze cyane.